Urwanda rumaze gukina match imwe mu gihe abandi bamaze gukina match ebyiri. Yaba ari catch up nziza cyane kuri Eric yikamase kuri Kenya n'izingimbi zakaba yakwitwara neza. Tugashaka iyi qualification y'igikombe cy'Afrika cy'abatarengeje imyaka 20. Saa 9 nibwo match ikinwa. Turi muri periode ikomeye ku mupira wacu w'u Rwanda. Niba turi mu majonjora ya AFCON, tukaba mu majonjora ya CHAN, tukaba mu majonjora y'abatarengeje imyaka 20 kuri AFCON. Ni competition eshatu n'igipimo. Umupira wacu ugeze hehe? Bivugwa ko no muri kwa 11 under 17 ishobora gukina. Ndabona ari igihe cyo kwibwiza ukuri no kumenya igipimo cyacyo no gukora assessment. Niye mpamvu tutagira kure hashoboka? Niye mpamvu tutajya muri Fête Continentale kuri zo competition eshatu? Bongero niyo ya kane kuri ESCOM yacu, kuri Ministere ya Sport. Ya yose ni igipimo cyiza cyo kureba tugeze hehe. Ni periode ikomeye cyane aho amarushanwa yo kubera rimwe cyo kugeraho kareba. Niba ari amarushanwa atatu ukongeraho n'iryo rya kane, eske kuri kane turabona amanota angahe? Turabona kabiri kuri kane, turabona rimwe kuri kane, turabona kuri zero kuri angahe? Wineka ariko cyangwa nakubwira sesenguza ariko ariko wowe hano umuntu arakubaza ikintu cyose kuvuga kuneka wineka wowe wanarije ubona ukwiye angahe wa mugani w'umuyobozi wacu nk'umwanalisti mu cyo kuri ya cyane nari nyikwiye rimwe rya cyane nari nkwiye ntaskize kuri cyane uzaza rimwe rya cyane nari nkwiye kuri cyane iby'ingimbi biri ngo guhomba ndamireba ko byanahombye kuko ingimbi ntizikina iby'abana bume muri AFCON birakomeye cyane ariko rimwe rya cyane nagombye kuritahana ariko 0 kuri 4 byakombye byaba ribara gendavye championnat y'u Rwanda tunafite U17 siyo mvu navuze ngo 8 na marushanwa 8 ariko gendavye kuri 4 ndakorera ngahe nimuga dufite ikizami sa 9 ikipe y'igihugu ya Kenya abana bafite akazi narebye umukino ubanza wabo na umukino ubanza wa Kenya na Tanzania warangiye n'aba bana bari bagenye kubareba umupira ubanza baricujije impamvu babatwaye bahagiriye ubwoba ubanza barabaye mu kigo batwara. Bimwe muri bo bice birimo biri positive nabonye ku mukino twatsinzwemo na Sudani habaye hereri umwana nanone nabonye yanasimye akavuga ati nk'umuzamu ntago nagakwiye kuba nakoze iri yakosa yahaye kado Sudani ibona igitego hakiri kare ku munota wa gatandatu uyu mwana w'ikipe ya PL Ivaro hamya nyiko kuri échange mbi rwose yakoze n'umudefenseri anatinda gusubira mu izamu rye kapiteni wa Sudan abayamubonye arakimugarika kuri uyu muzinga y'ishoti ariko nyuma bagerageje guperforma bagerageje gukina neza dufitemo umukinnyi mwiza cyane Didier uyu mwana kapiteni ndayishimiye Didier nanabonye ko na ekipe olympique byo rwose yaba yirimo nta gushidikanya ekipe olympique Didier n'umukinnyi mwiza ukomeye ariko no muri do Kigali bakubwira ko ari umukinnyi pe yagize kuganira n'umutoza Gi yavuye muri competition nk'iyingi yarayitwaye n'ikipe y'igihugu ya Congo niwe ari coach principal yarayitwaye aravuga ati kimwe mu bintu nishimiye nasanze mu ikipe y'u Kigali harimo uyu mwana witwa Didier umukinnyi mwiza Didier ariko bimusaba kugabanya engagement ye ari yangaje cyane ari exposer bari bamwisha ubushitsi iyo bari bamwisha ariko ari bubiteye ariko no mu mukino ku mukino wagendaga ukura byaragaragaraga yuko ari mari yangaje cyane ishobora kuba byamutera ikibazo cyane we ntiyarangije na match kandi nibaza ko atayirangije ariko niyo style ye no muri za Kigali ubona yiyangaje cyane kandi je nabonye avamwo bamuramplace nibaza ko hajya mu kuguru mu itako yababaye yarababaye n'imyitozo wabonye ko yayikoraga hambiriye ariko yakize yakize bishoboka yuko ashobora kuza gukina uyu mukino. Hari umwana witwa Rene Wineza w'umu right back Rene nabonye mwiza na defense bari dukunda guhura n'ibibazo Nigen Abdul Kayiranga Fabrice Kanamugira Arsene naba defenseur atari babi ariko Wineza Rene umwana ashobora kuba ari uw'intare mukinnyi mwiza cyane kabisa. Ntago Bobo Sultani namubonye cyane uko nari mutegereje mu ngo kipe ya Marine
sinamubonye uko nari mutegereje. Sultan Bobo nawe arakina bihoro mu ikipe ya Marine makinyi bafitemo ubwo bunararibonye cyangwa niyo mikino ariko sinamubonye cyane kimwe n'uyu mwana sindije Zipor wo mu ikipe ya Lyon Sport nawe naronke iminota 11 nabonye muri Lyon Sport ngiye bamuhe umwanya bajya mu mwanya ariko uno mukino ubanza wa Sudani ntago namubonye neza kuko ngo mbone ko hari difference akoze undi mukinga ahubwo nawe nabonyemo mwiza kuri Eric wo kubakiraho n'uyu mwana musabye Imana Thierry akina mu Bufaransa ndumva ni umukinnyi wigeze no kuza muri equipe nationale nkuru ahageze babona yuko haba hakirikare kuri we aza kuza gusubirayo yarazanye na cyagiye na ba Yves Mutamuriza mwana wundi wari uhari wari ufite imisatsi na umumeti kigiye nibwo bari bazanye Yves Mutamuriza we rero na Thierry kigiye bigaragara ko bakiri bato baragenda uyu Thierry musabye Imana aza kuza kugaruka tujye gukina cyagiye na za Zimbabwe na za South Sudan nibwo bari baje nibwo icyo gihe bari baje ihuye uyu muhungu nabonye ko we na Didier hagati mu kibuga kombinezo zabo uko bagerageza gukina umupira bawugize imbere abonaga ko ari byiza ariko Vicky Joseph nago uyu ni Mutamuriza Mutamuriza nago we ahari nabonye ko uyu mwana Vicky Joseph wapi tazamu wacu umumeti match yaramugoye pe yaramugoye bigaragara after akazi kureba undi muvuno wenda yaza kuzana n'ukuntu yagenda bamenyereza kurushaho kugira ngo turebe ko ino match ya Kenya dushobora kuba twabona resulta tutabonye amanota 3 turaba dushyira umuryango usohoka amatsinda bitsinzwe match ziba wasohotse uba wasohotse match rero yacu na Kenya ni match ikomeye kuri KMC Stadium sa 9 zuzuye nyuma yaho hari match ni shock Tanzania na Sudani nabo Sudani ifite amanota 6 kuri 6 kuko yatsinze Djibouti inatsinda u Rwanda Tanzania ifite amanota 3 kuri 6 yatsinzwe na Kenya inyagira Djibouti ibitego 7 mu kintu heruka urumva ko na Tanzania irazi ikeneye amanota 3 byanze bikunze so kubwacu rero ndumva ko match ya Kenya na Tanzania ni match zo gutsinda kugira ngo tureke twabona qualification kuri Eric Nshimiyimana afite akazi abana afite akazi afite akazi urabibona pe urabona ariko ntabwo ntagishya wa mugani si niba babakinye babadakina yandi imbere mu gihugu n'abari muri Maclebe akaba badakina what do you expect ago abana nabonye kuri 5 ari babi ariko physique ntago ari kuri niveau yo guhatana n'abandi basanzwe bakina kubera ko kuri technicien gusa kuba ushobora kumania le ballon kubushaho kugira game understanding nibyo hayitoshe lazima ni stamina iri ufuadafu ariko abana barakina bakina mu deuxième division ni deuxième kuko ukina deuxième n'ukina premiere niveau urumva ko ariko ni bitandukanye ariko nka equipe ya Sudani match na twadukurikiye kuri Azam equipe ya Sudani yari ifitemo abakinnyi 8 ba Al Merrikh n'abakinnyi 3 ba Al Hilal ni benshi cyane bavuga bati biragaragara ko uko koroherana guherekanya umupira biroroshye kuri bo baziranye cyane no guhura ku mubiri umunyamakuru aho yakwa wapi wabonaga ko abacu nabato vijana wa Rwanda wabonaga ko rwose wapi kabisa hamna stamina Sa 9 rero ubwo wabaza kubarebare matches cha kuri YouTube ya Sekafa Eric Dis nawe yarakuze yakirihuta kabisa Kocha se siko muri ukabona yarakuze kabisa None Eric ni mu Eric yari muri 50 mu 50 yari yujuje gusa saho bashobora gufite 50 ya nabonye wanza arakazuba ka Dar es Salaam kari kamukubise kibaza ngiye nagera muri anniversaire ya 50 ahantu iki cyakora no kugira ngo tubone oya naratumiwe ntago waburanye navuze ntago ukunda kubura muri anniversaire mfuno twinshi ya 50 eh yari ibirori 50 kabisa tunasuze umuryango we bimenye oya ndu yari umwaka ushize byari umwaka ushize njo kuba ngo wari 50 ye nari muto coach Eric twizere ko tumwifuriza amahirwe ya 5 ni 2 y'amavuko 5 ni 2 ukantu wavumbye ubyibagiye ubwo umva cyemye imyaka 2 hano bari nko mwakushise
agari nko mwakwiba n'ibyo yafunzemo bya bikiri muto yabonye imyeri nyinshi ah jari birori zara nyeri yari yari tubifuriza amahirwe rero izo ngimbi zo ngimbi ikindi wenda umuntu yagarukaho cyane bigezweho Rafael Nadal amanitse rakete gihanganye Nadal amanitse rakete nagezweho ubu aho byashyiraga generation iyo ubona